Muchas gracias, misionero Miguel. Ora cose cyane misionero Migeri Bendez Marin. Imana ikomeze igu mugisha cyane. Kandi ikomeze igukoreshe cyane mu murimo w'umwami. Ujyanye n'iki gihe cy'iherezo. Hoy domingo. Uyu munsi wa none ku cyumweru tariki 28 z'ukwezi kwa 8. Muri uyu mwaka w'2022 isomo dufite ni ubwiru bw'umwana w'intama afite amahembe arindwi n'amaso arindwi. Reka tubumbure Bibiliya zacu maze turebe mu gitabo cy'umuhanuzi Zakariya. Capitolo igice 3 cya gatatu verso 9 umurongo wa 9 ukageza kwa 10 avuga ati porque he aquí aquella piedra que puse dore delante de ibuye nshinze imbere ya Yosuwa ibuye rimwe hari amaso arindwi nzarikebaho amabara ni ku Uwiteka Nyiringabo avuga kandi gukiranirwa kw'icyo gihugu nzagukuraho umunsi umwe yandikaho ngo itorero dispensation y'ubuntu mu munsi umwe yandikaho ngo ikinyagihumbi cya karindwi kuri Israel. Uwo munsi muzahamagara umuntu wese ahamagare mugenzi we muce agashingwe munsi y'umuzabibu no munsi y'umutini yandikaho ngo dispensation y'ubwami ndetse no muri Hagayi Hagayi igice cya kabiri verso Hagayi igice cya kabiri 18:19 avuga ati nuko rero mwibaze mu mitima yanyu uhereye none ugakomeza uhereye ku munsi wa 24 kwezi kwa 11 igihe hashinzwe inkingi z'urusengero mubyibazeho mu bitekerezo mu mitima yanyu ese uyu munsi imbuto niziri mu ruhuniko ndetse umutini nturi mubigega kandi n'imbuto zatangiye kumera ariko uhereye uwo munsi nzabaho umugisha arangije ashushanya piramide n'ibisekuru by'itorero yandikaho ngo kuremwa kw'itorero birimo birashushanywa hano no kuvuga ngo muri ibyo dusomye mu gice cya 19 nimwicare mwese nyamuneka mwebwe abahagaze yaba hano ndetse n'ahandi hanze aratubwira mu butumwa bwitwa kugaragara kw'Imana hagati mu ishyanga ryayo niwo mugisha ukomeye cyane ubutumwa bwabwirijwe ariko gatandatu itariki 7 z'ukwa 4 muri 2007 bubwirizwa no muri Cayey Puerto Rico ni mwene data ushimwa William Soto Santiago ugira ati nuko rero tiene que continuar hasta que entre ivuga butumwa rigomba gukomeza kugeza ubwo wazinjira intore ya nyuma y'Imana kandi intore ya nyuma yamaze kwinjira ariyo ibarirwa mu gisekuru kiwe rikomeza imfuruka ndetse muri dispensation y'ubwami urupapuro rw'ijana na kabiri n'ijana na gatatu mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi ndetse n'urupapuro rw'ijana na cumi na gatanu n'ijana na cumi na gatandatu izo mpapuro zose zivuzwe zivuga kuri ibyo ngibyo icumi mirongo itanu na karindwi mu gitabo cy'imirongo ahangaha ntihavuga uwo murongo avuga ati ariko mwebwe mufite ijambo kandi muzamenya aho mukwiye guhanga amaso n'aho muhagaze ahariho none se ni he intore zizahanga amaso n'ahazaba hari ijambo ese ni he intore zizareba zizahanga amaso he ahazaba hari kugaragara kw'Imana rero nihashyika icyo gihembwe abatazizera bazavuga bati abatarizeye bazavuga bati by'ukuri mu by'ukuri hari hari kugaragara kw'Imana hari hari ukugaragara kwa Kristo arimo ahigaragariza mu mbaraga ze zose imbaraga zikidakuka arimo asoza gukurura kwe kwa gatatu uko kwigaragaza gukomeye abayahudi nabo bazakubona bavuge bati ariko si ibyo twebwe twari dutegereje
ariko bo bategereje Mesiya kandi bo bategereje Eliya. Ibyo byo reka tube tubicecetse tubigarukiriza aho ngaho kubera yuko kuri bo ashyiraho utudomo dutatu. Ariko mwebwe muzabona nk'uburyo ubu ngubu turi mu gusobekerana kwa dispensation y'ubwami isobekerana na dispensation y'ubuntu, kandi dispensation y'ubwami igomba kubifitanya isano nabo. Nuko rero hazabaho icyuho hagati y'ikimenyetso cya gatandatu n'icya karindwi kubwo guhamagarwa kwabo. Ibyo ngibyo biba mbere yuko atangira akaga gakomeye. Nibyo tubwirwa na Reverend William Branham ku rupapuro rwa 359 mu gitabo cy'imenyetso birindwi. Nuko rero hazabaho kwegerana nubwo bukozi bwo ku munsi wa nyuma buzakora bino byose, kandi ubwo bukozi nibwo buzakora ibyo bitangaza n'ibimenyetso bikomeye. Aho niho imbaraga z'ikidakuka z'Imana zizaba zirimo zigaragariza. Ntago hazabaho imbibi kuri ibyo. Kubw'ijambo rirema hazagaragara ikintu cyose kizaba gikenewe. Reverend William Branham avuga yuko kugeza ubwo n'ingingo z'abantu, ingingo z'umubiri abantu bazababura zizaremwa. Nuko rero ibyo ngibyo bizaba. Rero gukura kwa gatatu kuzaba ari ukw'ab'isi abazimiye barimbutse, babandi batakiriye Kristo, kandi muri icyo gihe nta mahirwe azaba agisigaye. Niko bivugwa na Reverend William Branham, kuko hazaba hamaze kuzura itorero, kandi nanone bizaba ari n'iby'abakristo muri rusange, abari b'abapfapfa batari bafite amavuta mu matabaza yabo. Ndetse gukura kwa gatatu kuzaba ari n'ukwitorera umugeni, ni ukuvuga ngo abari b'abanyabwenge ari bo, nubwo bazaba bakiri ku isi ubwo ibyo bizaba birimo bikiba. Rero nimwumva ahangaha uko akomeza avuga ku papuro ku murongo w'icumi 58, aho abivuga n'ubundi kuri runo rupapuro rw'119. Aravuga ati, birashoboka ko ndimo nubaka igicaniro kugira ngo undi azaza gihagarareho. Hari undi ugomba kugihagararaho. Yohana yatunganyirije igicaniro Yesu, Mose igicaniro agitegurira Yoshua. Bityo aho ngaho twatahura uburyo habaho umwe utegura igicaniro hakaboneka undi uza akagihagararaho. Rero hazabaho ubukozi buzakora ibitangaza bikomeye. We yarabivuze ati ibyo bizaba ari mu gukurura kwa gatatu, kandi yabonye gukura kwa gatatu kurimo kugaragazwa. Kwigaragariza he? Igihe we yinjiye yarajyanywe yinjizwaho. We rero yari ari hejuru mu kirere, ntabwo by'ukuri yari akandagiye ku butaka hasi. Murumva yuko ntabwo mu buryo bw'umubiri ufatika yari ari ku isi muri iryo yerekwa, nuvuga ngo yari ari muri dimansiyo ya gatandatu. Ni ukuvuga ngo ntabwo mu buryo bw'umubiri ufatika yari ari ku isi aho hantu aho yajyanywe, ahubwo yari ari mu mwuka. Ariko yabonye ukubwiriza, yabonye ndetse bahamagara, yabonye n'umurongo w'abasengerwa barwaye. Arangije avuga ko marayika yamubwiye ati biriya bizaba ari ugukura kwa gatatu, kandi wowe ntukagire ubibwira, ntuzigire uho wanabyongorera. Kubera iki? Kubera yuko habaho abiganyi. Ariko niba ntawe ubizi, ntawe uzigera yigerezaho ngo yikururire akaga, nta n'uzamenya uko yabikora, nta n'ubwo yamenya inzira n'imikorere byacamo. Ndetse mu butumwa bwitwa ngo ese niki twakorera uyu Yesu witwa Kristo, ku rupapuro rwa 27 niho atubwira ahagana hasi. Aravuga ati rero umwuka wera ni ijambo, Imana ntago ari eshatu,
ahubwo ni yamana imwe ihora rimwe ariko mu madispensation atatu yandikaho ngo impinduka za dispensation impinduka zigiye kigali tres oficios aho ngaho mu bukozi butatu yandikaho rimwe imana data mu mategeko dispensation yandikaho ngo dispensation dos di i na pa dispensation kabiri umwana ubuntu dispensation y'ubuntu ndetse imana mu mwuka wera nkuko mubyita mwebwe ni yamana imwe ariko muri dispensation y'umwuka wera yandikaho ngo dispensation y'ubwami imana mu mwuka yandikaho gatatu muri dispensation y'umwuka wera dispensation y'ubwami niko yanditseho imana yandikaho rimwe ashyiraho imibare rimwe imana data yari ijambo kabiri yandikaho kabiri imana umwana yari ijambo naho gatatu yandikaho gatatu imana mu mwuka wera ni ijambo hejuru ndetse yandikaho ngo ijambo rihwanye na teofania murumva yuko ni mu buryo butatu butandukanye nyuma yaho mwebwe mwabyumva umwuka wera ni uguteraho ikimenyetso we rero wowe wateweho ikimenyetso n'ijambo aho ngaho yandikaho ngo jambo yanshinga ndetse ashushanya piramide yandikaho ngo amategeko data umwana ubuntu hejuru iwe rikomeza imfuruka yandikaho ngo umwuka wera ubwami rero wewe wavuga uti ni byiza jewe na ibyiza jewe natewe ikimenyetso aranyiyereka aranyishurira wowe ntago ukwiye kubarirwa mu idini ngo uterweho ikimenyetso cy'idini aba ari ijambo ntumva kuko biratandukanye wowe ntago wabikora utyo rero turatahura yuko imikorere ya cyakimashini gikomeye imikorere ya cyakimashini gikomeye kigali iyo mashini ifite n'atabura namu yandika ngo imodoka imodoka igira amapisto ndetse ikagira na karibirateri nibindi nibindi iyo ngiyo ni mekanike cyangwa se inzira y'imikorere igitandukanye hari ikintu nifuza kubwira itorero ubu ngubu nkibyibuka murumva yuko ibyo ngibyo ndizera yuko turi bugufi bw'iherezo hari ikintu ngiye kubabwira ubu ngubu imikorere hari abantu benshi barimo bagerageza gusobanura imikorere n'inzira bicamo igiye kandi wowe utabizi ikintu kimwe muzi n'ikindi wowe ukwiye kumenya inzira y'imikorere izwi none se nk'iyo umuntu aza kuvuga ngo Noah ndifuza ko wansobanurira inzira z'uburyo iriya nkuge yawe ireremba hejuru y'amazi ntiyashoboraga kubikora wowe ntago ukeneye kumenya inzira n'imikorere y'ibintu binyuramo ukeneye kubona gusa ingaruka zabyo byabaye ntimwumva ibyabaye inyungu nizo ugomba kubona nizo uba ukeneye kumenya yandikaho ngo imikorere cyangwa se inzira bicamo igihe yarimo avuga ko wewe udakeneye kumenya inzira ibintu bicamo William yandikaho agafresh yandikaho ngo uburyo binyuramo cyangwa se inzira bicishwamo naho igihe Branham yavuze ngo gusa keretse ibyabaye umusaruro w'ibyakozwe nibyo wowe uba ukeneye kumenya yandika ngo ugusohozwa uvuga ngo ugusohozwa kw'ibyakozwe na ya mikorere n'inzira byanyuzemo bikorwa hari uwaje muri Israel aravuga ati Mose ndifuza gusobanukirwa uburyo naremesha uburyo urema turatunyamaswa ukoresheje ijambo aravuga ngo ntago ari ijambo ryanjye ni ijambo ry'Imana kuvuga ngo njyewe gerageza ubisobanurire ni gute wabikoze kugira ngo amasazi aze mu isi mu gihe nta sazi yari hari n'imwe amasazi angana kuriya akamanuka ku isi Mose ubwe nawe ubwe ntiyashoboraga kuba yabisobanura wowe ntago ese ni gute wabigenje kugira ngo umuyaga wo mu burasirazuba uze uceme inyanja itukura kabiri twangiza tukanyura ahumutse dusobanurira inzira wabicishijemo ngo ubikore ese wabikoze ute wabicishije mu zindi nzira Mose
mpa ubusobanuro bw'ubushakashatsi yandika ngo akantu gatoya gashingirwaho atome niki wahereyeho niki wifashishije mwumva we ntiyarabizi we ntago yarazinzira nubwo buryo ntago yashoboraga kuba ubu n'ubusobanuro wenda burimo hano muri kano gatabo bwatanzwe ntago nababwira uburyo weho ubayeho ariko byukuri uriho yandika munsi ngo Mose gusa wenyine ni waruzi inzira n'imikorere binyuzwamo ntago nabasha kubabwira uburyo imitima yanyu inyuzwa n'uduheha tuyinyuramo bicamo amaraso bikinjiza ibyo kurya bikagira ahandi binyura bikajya mu gifu bikongera bigahinduka amaraso y'ubuzima bikongera bikazamuka muri wowe ibyo bintu ntago nabisobanura ariko bibaho birakora ntimwumva birakora ariko ntago nabisobanura ntago nzi inzira binyuramo naho bica ahubwo nzi ko biba byabaye gusozwa kwabyo Mose yashoboraga kubazi inzira bikoreshwa ariko ntago byabaga ari umwanya w'undi wundi ngo abisobanukirwe keretse Mose gusa bo bamenyaga gusa ko bicamo kandi byo byabaga bihagije yandika ngo Mose wenyine niwe waruzi inzira y'imikorere yabyo ndetse mu gitabo cy'imirongo avuga kuri ibi ngibi uburyo ari umurongo w'ubu butumwa ariko ni mugabane mutoya waku ni ku rupapuro rwa 29 muri runo rupapuro rwa 29 mutumwa bitwa ngo ese tugenze dute uyu Yesu witwa Kristo ni ku murongo 10:18 aho avuga nibyo yanditse anga rero Mose yarazi inzira n'imikorere yabyo ariko nta wundi wundi wagombaga kubisobanukirwa keretse Mose gusa yandikaho ngo Mose yarasobanukiwe inzira binyuramo nta wundi byari bigenewe wundi ngo abisobanukirwe ni kimwe ndetse nibizaba kandi bikaza birimo bibera mukumba kimbaho nta wundi namba uzigera amenya uburyo bizaba birimo bikorwamo muri buno butumwa ndetse hari n'ikindi kintu atubwira página 44 de obras mu butumwa ku papuro rwa 44 mu butumwa bwitwa imirimo no kwizera kugaragajwe aho ngaho niho atubwira desde luego este hombre el ve visiones uhere icyo gihe uwo mugabo yatangiye kubona amayerekwa nuko entre dioses y todas esas cosas umugore we akizera imana n'ibindi byose ndetse ibyo ngibyo ntago bituma habaho gushidikanya na gute kuko nta kubyigana nta wakwigana ijambo hoya yego wagira bino byose wavuga mu ndimi wasakuza wabyinira mu mwuka ndetse n'amadayimoni arabikora ibyo nukuri ari kuri ijambo ryo neza neza ryo nukuri kandi aho niho bije ndetse hagati ya Mose na Yambure neza neza bikavugwa nta kwa kundi yani na Yambure bagerageje kwigomeka kuri Mose mu minsi ya nyuma abo biganye nabo bazongera bagaragare nanone yarabivuze rero ibyo ngibyo turabivuga turabibona ariko ntago byatumye basimbura Mose igiye Mose yahindukiye yakoze ibitangaza mu izina ry'umwami abo biganye bakiraho ngaho nabo bakora ibyo ngibyo ariko ntago byamuhagaritse rero ndizera yuko ibyiza ari ukubareka bagakomeza we yagumye aho ngaho gusa nukubera iki nuko we yahishuriwe haleluya yarabiza ashingiye ku ijambo ry'Imana yarazi yuko kuyerezo ijambo rizabafata miri yarazi yuko ubwo ijambo rizigaragaza bo ntibazashobora gukomeza imbere yandikaho ngo ntago bazamenya gukurura kwa gatatu ntago bazashobora gukomeza imbere babiganye yani na Yambure
Sigue diciendo. Anga akomeje avuga ku rupapuro rwa gatatu muri zino nyigisho. Avuga ati rero tugiye kumva uburyo ibyo byose bifitanye isano nk'uko byavuzwe. Hazabaho ubukozi buzakora ibitangaza bikomeye kandi yarabubonye. Ubwo ni ubukozi buzahurimo bwigaragaza. Uwo ni Branham wabubonye. Buri mwiyerekwa ry'ihema. Nuko rero ahantu runaka hazaba hahari. Kandi buri muntu wese yakwifuza ko byaba mu gihugu cye. Hariho n'ahandi mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi. Aho yavuze biri ku rupapuro rwa 376 376. Dice aho ngaho niho atubwira algo sucedió hoy. Hari ikintu cyabaye umunsi wa none, nabonye ikintu kigaragara, ni hafi byansize ntakibasha guhumeka. Yarahagaze aho muri wa mucyo. Nzi yuko kandi uko nguko ari ukuri. Yarahagaze aho ngaho yandikaho ngo Mose. Ndetse n'ahandi ahahera yandikaho ngo Mose na Eliya. Nuko ndatekereza nti mana ibi ngibi ntago nguye kubivuga sinshobora nsohoka mu nzu ndazenguruka ndizembazembya ndatekereza nti ese ndakora iki koko ndagenda njya kuroba kugira ngo nse nk'uwihugenza ndavuga nti mwami sinshobora kuba nabivuga yandika ngo n'icyo atashoboraga kuvuga ndetse kuri 475 yavuze yuko yageze ubwo yabonye kuri 474 475 aho ni igihe yarimo avuga 474 474 birashoboka ko icyari cyo giye na yasaha ubwo agomba kugaragara wa muntu twari dutegereje yandika ngo ibyayisho 22:11-21:26 yandika ngo Mose na Eliya birashoboka ko buno bukozi bwagerageje guhindurira abantu bubagarura ku ijambo birashoboka ko bwabaye ubw'urufatiro niba ariko bimeze nzabasiga iteka ryose ntago babiri twahabera icyarimwe kandi nubwo byaba we azashyirwa hejuru yewe nshishwe bugufi ntago mbizi ariko Imana yampaye ihirwe ryo kwitegereza ndabibona yandika hejuru ngo mwihema ntimwumva aho yarebye aho yabonye Imana yampaye ihirwe ryo kureba yandika ngo mwihema menye ibyari byo yandika ngo Mose nabibonye bitangira kugeza aho nagarukiye ibyo kandi ni ukuri kandi mpamirijwe neza yuko mwebwe muzi ibyabaye muri kino cyumweru mwarabibonye hamirijwe neza yuko mwabonye umwana wa mwene data Collins wari urimo apfa muri rya juru kakana kai karwaye kanseri yo mu maraso ubwami bw'Imana buregereje yandikaho ngo dispensation y'ubwami kandi ibintu birimo birahinduka biva mu kuba bibi bigana mu kuba byiza yandikaho ngo ibisekuru birindwi n'abamarayika barindwi biva mu kuba bibi bihinduka byiza yandikaho ngo inyenyeri ya mu gitondo nka kwa kundi byari bimeze ariko ubu ngubu ibyo ntago byakabaye igisitaza ku muntu wari wese ahubwo nibyo gutsindishirizwa tuva mu gutsindishirizwa twinjira mu kwezwa aho hagakomeza umwatizo w'umwuka wera nyuma yo kumva ibyo ngibyo yandikaho ngo kuza k'umwami ikimenyetso cya karindwi mu buryo bworoheje turimo turegera Imana cyane uko dutera intambwe nuko ngo nta ukwiye gusitazwa nibyo ibyo ngibyo yabonye nimwumve nko ku 117 117 mu gitabo cy'imenyetso birindwi n'ubundi naho dice aravuga ati ahora piense noneho bankutekereza neza Yohana yanditse ibi ngibi byose dufite
ariko atangiye kwandika ibyo guhinda kurindwa inkuba arabwirwa ati wibyandika Yohana ariko yari yabwiwe ngo wandike ibyo ubona byose ariko hamaze kubaho guhinda kw'inkuba ariko guhinda kw'inkuba kurindwi ko mu byahishu gice cya cumi arangije arabwirwa ngo ibyo byo ntukagira icyo ubyandikaho namba ibyo nubwiru na nubu tutari twamenya ariko igitekerezo mfite nuko bizahishurwa vuba bidatinze ibyo nibyo bizatanga kwizera n'ubuntu buzahabwa umugeni kugira ngo azamurwe yandikaho ngo guhinda kw'inkuba kwizera ko kuzamurwa ibyo nibyo tubwirwa kuri 352 kandi bizaba ubwo antikristo azaza mu mwuzuro we imana nayo izaza mu mwuzuro wayo yandikaho ngo iri kumwe na Mose na Eliya kugira ngo iducungure yandikaho ngo iduhindure twize ibyo tuzi byose twize amadispensation twamenye bino byose twarabyumvise twamenye n'ubwiru bw'Imana kandi twumvise n'igiterane cy'umugeni kizaba mu minsi imperuka nta gushidikanya haracyari ikintu na n'ubu tutarashyikira haracyari ikindi kintu ariko ndibwira yuko ubwo bwiru nibutangira kwigaragaza Imana yaravuze iti hagariraho hagarara ibyo nzabyihishurira kuri wa munsi Yohana ntubyandike kuko byabasitaza bireke bitambuke ariko nzabyihishurira kuri wa munsi yandika ngo ku munsi wa munane ubwo bazaba bakeneye koko kubimenya rero ntago guhinda kw'inkuba kwavugiye ubusa mwibuke byabi bya bitonyanga mwibuke igitonyanga cyawino kiguye kiba gifite impamvu ntago mwibuke ko umuremyi yavuze ibyo byose Yohana arabyumva ariko ijwi agiye kureba umwana w'intama yabyerekanye nk'uko Yohana yabibonye mu buryo bw'ingero kugira ngo abibwire itorero nibyo yifuzaga ku itorero rimenya urugero akababwira ngo akamubwira ngo ibi byo ntukabivuge mu mwuzuro ibyari byo ntukabivuge ibi dore ntukavuge ngo dore bimeze gutya dore ibi nibyo biri mu kimenyetso cya karindwi ntukabisobanura utyo kuko niba nkubwiye kubera ko niba nkubwiye gutyo nuko hahomba ibyo mu bisekuru byose ubivuze utyo bizakomeza kubibanga urugero gusa bakeneye kuza kwe kuko yaravuze ati ntawe uzamenya igihe azazira mumenye gusa ko azaza birahagije umurimo wanjye si ukumenya ngo azaza ryari icyo nsabwa ni ukuba niteguye reka dukomereze ku papuro rwa gatatu hasi avuga ati none se ntibyavuzwe yuko hazaba inyubako ihema rinini katedrali iryo hema rizaba risa nk'ihema cyangwa se inyubako nini cyane by'ukuri ntiyashoboye kubisobanura yavuze gusa ko bizaba bimeze nk'ihema ihema rinini cyane kandi inyubako katedrali inyubako nini cyane nubwo ngo imiterere y'iyo nyubako ishobora kuzaba itandukanye n'amahema y'icyo gihe cyangwa se akaba yarabivuze atyo kugira ngo ahishe ubwiru bwaryo bw'iryo yereko ibintu uko bimeze icyo yabonye ubukozi bwarimo bukorera aho ngaho yabonye ubugingo burimo buza kuberenge bya Kristo nk'uko bivuga nuko rero ibyo bifitanye isano n'abakristo yabonye ibitangaza ibyo bifitanye isano na Mose na Eliya yabonye ko we yabibonye ari mu kirere nuko rero ntago yari we nta nubwo iryo hema ryari irye iyo katedrali ntago yari ahubwo yavuze ko yari inyubako nini cyane niyo mpamvu yifuzaga iki yifuzaga kugira ihema rinini cyane kubera ko yabonye ibyo byose yifuzaga yuko ibyo byasozwa mu minsi ye bigasorezwa mu bukozi bwe yaranahirimbanye arabirwanirira ariko ntibyari ibye gukurura kwa gatatu mu mwuzuro wako ntibyari ibye yabonye inkingi y'umuriro yabonye na marayika wa wundi wamuherekezaga iteka ryose yari ari kumwe nawe aho ngaho arimo amuvugisha arangije aramubaza abonye ka kumba gatoya abona barimo binjira muri ako kumba k'imbaho abantu bakinjiramo kandi kari akumba k'imbaho bakinjiramo barwaye abandi baryamye ku tugare tw'abarwayi cyangwa se bagendera ku mbago bagasohoka bakize arangije arabaza ngo kubera iki hariya marayika aramubwira ngo umwami ntiyavuze ngo woweho nusenga
Uje winjira mu cyumba cyawe kibanga, ukinguruje, usenge data, data ukureba kandi ukumva. Cyangwa se data ugutega amatwi akakumvira, azakugororera mu ruhame, siko bivugwa. Rero murumva uburyo ayo magambo azaba ari masohorezwa aho ngaho. Kandi nimwumve nibyo avuga gatoya. Reka tugire icyo tuvugaho gatoya kubirebana nibyo yavuze kuri uwo marayika. Muri buno butumwa ni kano gatabo ndiza ko ari kuwa gatanu, aho nababwiye ko ari igitabo kirebana n'amayerekwa, ndetse hari naho avugamo amayerekwa atandukanye. Ariko ni mu butumwa bwitwa amateka y'ubuzima bwanjye n'uburyo marayika yaje ansanga n'ubutumwa yanzaniye. Ibi biri muri kano gatabo kateguwe muri Jeffersonville, nta gushidikanya biri ku rubuga rwabo. Ndetse angaha nimwumve ibyo avuga ku rupapuro 55 rwa 55, uburyo marayika yaje aho ndi n'icyari kimuzanye nk'uko abivuga. Mu ijoro rimwe nabonye umwami Yesu, ndizera yuko ndimo mbabwira ibi mbyemerewe n'umwuka wera. Marayika w'umwami ari we uje, ntago ari we mwami Yesu, nta nubwo basaga muri iryo yerekwa. Kubera kwiyerekwa nabonye nkabona umwami Yesu yari umuntu muto muto. Yandikaho ngo marayika ntago ari Yesu. Ni ukuvuga ngo uwo marayika wiyerekaga mwene data Branham, nimwumve nko ku rupapuro rwa 71 uru rupapuro rwose rwa 70 mwarusoma. Ariko ku rupapuro rwa 70 hasi aravuga ati, rero nari nicaye aho ngaho ndimo mwitegereza mureba, byibuze ukuboko kwanjye kwari kuzamuye gutya, nawe yarimo andeba ariko n'urugwiro atankuraho amaso, ariko yari afite ijwi riremereye aravuga ngo witinya, natumwe nturutse imbere yo kugaragara kw'Imana ishobora byose. Nuko arimo avuga muri iryo jwi, iryo ryari rya jwi ryamvugishije ubwo nari mfite imyaka 12 ndetse n'ubuzima bwanjye bwose. Nari nzi neza ko ari we, nuko ndatekereza nti noneho mutega amatwi icyo kiganiro. Ibyo ngibyo nzabibabwira, ibyiza nuko mwabyibuka ijambo ku ijambo, kuko nanjye ubwanjye ndabyibuka. Nuko ndavuga nti ndamwitegereza muri ubu buryo, ndamwitegereza ambwira ngo witinya, ambwira rwose mu ijwi rituje, arambwira ngo ndiho natumwe mvuye imbere yo kugaragara kw'Imana ishobora byose, kugira ngo nkubwire ko kuvuka kwawe, mwebwe muzi kuvuka kwanjye uko byagenze, ni wa mucyo waraje unzaho. Arangije arambwira ati, kuvuka kwawe n'ubuzima bwawe byamenyekanye nabi, aho wagombaga kuzazenguruka mu isi yose usengera abarwayi, ndetse hejuru y'ibyo byose bari bafite yarabinyeretse, kandi Imana niyo mucamanza wanjye, kandi yakijije cancer. Nuko nubasha gutuma abantu bakwizera kandi by'ukuri yari umunyakuri, nusenga ntawe uzigera yitambika amasengesho yawe, ndetse habe na kanseri ntizakwitambika nutuma abantu bizera. Yandikaho ngo abantu bakakwizera, yandikaho inyenyeri ya Dawidi. Ndangije ntahura yuko we
natawe yuko ari inshuti yanjye yari inshuti yanjye yandika ngo inshuti ya mwene data Branham hariho umurongo ndibuka igihe yabivuze avuga ku nshuti ye ariyo cya kiyoka mumba cyakurikiraga ngo kimwice kimugire nabi nubona uwo murongo reka mbe ndimo nkushaka ahangaha ntago nawanditse aho avuga kuri icyo kiyoka mumba n'uburyo aho ngaho avuga icyo kiyoka cyarimo gihiga inshuti ye ni mu gitabo cy'imirongo niho byanditse hari umurongo niko murongo katuze tureba hangaha ntago ari hangaha ntago ariho Nahangaha. Ni ku rupapuro rwa 60 527 n'uyu murongo wose mwahasoma ariko ndabasomera umugabane mutoya urahangaha birasa nkaho twahasoma hose ku rupapuro rwa 60 avuga ati hari nk'isatatu za mu gitondo nk'uko mbitekereza nari nabyutse nitegereza imbere yanjye mbona ndimo nerekeza ngana kuri Yorodani yandika ngo Yorodani ihwanye n'urupfu Palestina ihwanye n'amasezerano yose o inzira ifunganye nari namaze kubyuka nitegereza imbere yanjye mbona ndimo ngenda nerekeza kuri Yorodani byasaga nkaho nari mpagaze ku ikarita ya Palestina nazaga ndimo manuka nerekeza kuri Yorodani byasaga nkaho ndimo numva indirimbo ivuga ngo ndimo ndamanuka nerekeza kuri Yorodani hariho wari urimo yiririmba wundi uko nagerageza kwegera uwo mugeni narimo mpindukira nkareba inyuma nkareba aho naturutse hose urugendo nakoze narimaze kugenda nka kimwe cya gatatu cy'urugendo ngana kuri Yorodani nitegereza hakurya Yorodani ndavuga nti Imana ihabwe icyubahiro isingizwe hakurya niho hashyizwe amasezerano yose amasezerano yose yashyizwe mu gihugu cy'isezerano nuko ashushanya piramide anashushanya inyenyeri ya Dawidi nuko ndongera ngaruka muri jyewe maze kwinjira mu iyerekwa nanone byasaga nkaho nazamutse nagiye hejuru mpagarara mu nzira ifunganye ndi kumwe na mwene data ntamenye uwo mwene data ngo yarinde ndararanganya amaso ndavuga nti nta gushidikanya nzi yuko iringira ari iyerekwa umwami yambwiye ko ari ahangaha byasaga nkaho twese twari dufite ubwoba dutinya ndavuga nti none se kuki twatinye cyane niki twatinye cyane nuko haza ijwi riravuga riti hari akaga gakomeye muri iyi minsi yandika ngo inzoka ihwanye n'icyaha urupfu ruhwanye na 666 hari ikintu gikomeye kibikuruta urupfu iyo kikuriye neza nditegereza mbona icyoka kinini cyane kize kirimo gikururuka gica mu byatsi ndatekereza nti nzi yuko ndatekereza nti iriyerekwa niki reka ndebe iyi nyamaswa ubwoko bwayo irakururuka ica mu nzira aho ngaho neza bugufi uko narimo mbibona
narinzi yuko ari mumba cya cyoka kinini cyari cyoka kandi cyoka gishushanya icyaha urupfu nuko nditegereza ndamureba nawe nacyo icyo ndebe icyo cyoka nacyo kirandeba kirakaye kirabya indimi kiza gihera ko kiraza ariko kingeze bugufi cya cyoka kiza kinsanga imbere nuko hari ikintu cyayihagaritse itarangeraho ntabwo ashoboye kuba yandi nuko kirahindukira gikati yindi nzira cyerekeza mu yindi nzira mu rundi ruhande nuko gica muri rwa ruhande ya nzoka isa nk'isubira inyuma iri irasimbuka yikubita isa nk'insanga nuko kugeza ubwo kwiherezo haje aho yaguye muri urwo ruhande cya cyoka kinini cy'ikinyamaswa gera ko kigenda gisubira inyuma ariko nticyashobora kumfasha kumfata nuko ndahindukira ndeba ya nshuti yanjye ndeba inshuti yanjye irimo isimbagurika isimbagurika mu kirere ibintu byari bikomeye ndavuga nti iyaba iriya nzoka nimufata nugupfa ako kanya neza niyo twari twatinye cyane kuko ikintu nk'icyo kigufashe n'urupfa ako kanya kandi narimo mureba ntyo mwitegereza ndambura amaboko yanjye nyazamura hejuru gutya nuko ndavuga nti mana girira imbabazi girira impuhwe mwene data nuko kiriya cyoka kuko nikimufata kiramwica nuko muri ako kanya ya nzoka irahindukira irandeba maze kuvuga ibyo irongera irandeba nuko ijwi riraza rirambwira riti naguhaye imbaraga zo kuboha dore ikibi kimuri imbere nuko avuze ngo ikibi kiri imbere yandika ngo ibyahishuwe 13 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa 18 n'igice cya 17 umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 18 nuvuga ngo inyamaswa ikimenyetso cy'inyamaswa nuvuga ngo Roma inyamaswa Leta Zunze Ubumwe za Amerika igishushanyo nuko ndavuga nti mana nimwibuke n'ababami 10 bazaho ubutware bwabo inyamaswa navuga nti mana wampaye imbaraga zo kuzirika dore ikibi kimuhagaze imbere navuga nti mana nakora iki aramwe ngo hari ikintu wakora wowe ugomba kuba umunyakuri mwumve namwe ibyo yamubwiye aho ngaho marayika ibyabwiye mwene data Branamu ati n'ubu umunyakuri na kanseri ntizaguhagarara imbere ndavuga nti mana mbabarira kutaba umunyakuri nyemerera ngire ukuri muri jye nzamuye amaboko yanjye hejuru amaboko yanjye junyazamuye hejuru habaho ikintu gikomeye cyahere ko kimanukiraho giturutse hejuru kimanukira byasaga nkaho umubiri wanjye wose wateruwe n'ikintu runaka nuko nitegereza cya cyoka nuko cya cyoka gitangira kuza kinsanga gishaka kunsatira nanone ndavuga ni satani mu izina ry'umwami Yesu Kristo ndakuboshye nuko ya nzoka nuko ya nzoka ivamo umwotsi w'ubururu urazamuka uyivamo nuko habaho ikimenyetso kimese nka S Z muri majuscule nuko yandika S ariko icuritse ihindukiye una señal de i ni ikimenyetso cya i kivuga ngo ubohe ikintu icyo ari cyo cyose cyangwa se igihari cyose kuko cyari kibi habaho umwotsi w'ubururu wahere ko usohoka aho ngaho urazenguruka uzamuka aho hejuru y'uwo mutwe ndetse muri uko guhindukiza iyo nyuguti icyo ni ikimenyetso nimwumva ibyo byagaragazaga urupfu mwene data aba arabohowe nuko ndagenda hariho n'ahandi avuga ngo ikirenge cy'umuringa ni Mose na Eliya
ndavuga nti rero nkwiye gutahura ibirebana nibi kuko niyerekwa nuko ndagenda ndabireba ndabyitegereza byasaga nkaho cyari byarimeze bifite imiterere nk'imwe muzengurutse kandi ndabitekerezaho ndagira ndavuga nti vuba bidatinze uwo mwotsi w'ubururu wari ubururu wasotse avuga ngo biragenda bigana ahantu hari ameze nk'ikirahuri arangije arambwira ati ushatse wayibohora ubishatse ndangije ndavuga nti satani kugira ngo umenye ndakubohoye mbivuze icyo kiyoka cyongera kugira ubuzima kiza kinsanga ndavuga nti ndakuboshye nanone mu izina ry'umwami Yesu Kristo mbivuze ntyo hongera gusohoka umwotsi nanone umwotsi w'ubururu yandika ngo umwotsi w'ubururu nuko cyongera gisubira inyuma nanone cyongera gusubira kumera nkibuye gisa nibuye bibaye bityo iryo jwi rirambwira riti wowe rero ukwiye kuba umunyakuri kugira ngo ubashe gukora ibyo maze kirandeka umwaka utambutse igihe nabonaga ibyo bimbaho nabyanditse angaha yandikaho ibyahishuwe igice cya 10 umurongo wa 7 ndetse nsoma mu mirongo ya mbere ngarukiraho ngaho aho Yoshua yaje aturutse mu butayu ariko ntacyo yakoze kuko yari yiteguye ubwo yerekezaga kuri Yorodani yayegereye Imana iramuhamagara irambwira ati uyu munsi ndatangira kugukuza imbere y'abantu nuko ahera ko yambukana Abisirayeli hakurya ya Yorodani mu gihugu umwami yari yarabahaye nuko abagabanya igihugu cy'isezerano nuko ashushanya inyenyeri ya Dawidi uku guhangana nuko muri kino gihe cyerezo mwumvise aho ngaho uburyo yanditseho ibyo byanditswe aribwo hazaza uku guhangana ibyahishuwe 13 ibyahishuwe 17 ariko muri icyo gihe nk'uko yabivuzaho ngaho hazaba hahari uwo nguwo uzaba ahari kugira ngo abinjize mu gihugu cy'isezerano ariho mu mubiri mushya ahakomeje atubwira ibiri ku rupapuro rwa 4 aho twari twagarukiye katuriyeho twari twahagarariye nta wigeze yumva isengesho na rito nta wigeze agira icyo yumva nta wigeze amenya uko ibitangaza byakorwaga ari byo byabaga ibyo bitangaza ibyo byose byabaga kugira ngo atabaho uwigana nuko nyuma yaho bagatangwa ubuhamya mu ruhame abo babaga basotse aho ngaho Mareka arangije aramubwira ati yabonye inkingi y'umuriro isoka iragenda ihagararaho hari ako kumba ni ukuvuga ngo ibyo byose biratwereka ahantu ngira akamaro runaka hazabaho mu kuzura kw'iryoyerekwa ry'ihema aho nazaba hari kugaragara kw'Imana mu nkingi y'umuriro nka kwa kundi inkingi y'umuriro yari iri ku isanduku y'isezerano aherahera cyane ku ntebe y'ihongero hagati y'abakerubi babiri bazabo maze Marayika aravuga nyuma ari mu mubiri we wa kimarayika mwene data Branham yajyanye n'uwo marayika marayika aramujyana na marayika nawe barajyana aragenda nuko rero marayika nawe azaba ari aho ngaho wa mu marayika umwe ariko nk'uko mubyumvise yarimo abona ndetse na mbere yaho marayika araraho ngaho ndetse na mwene data Branham abo bombi bari aho babyitegereza barimo babona ibitangaza barimo babona ibyo byose marayika aramubwira ati kuno nugukurura kwa gatatu ntukagire ukubwira rero aho ngaho yagaragaje ko aho ni kuzina impapuro muri buno butumwa n'ubundi yavuze yuko ari nako Yohana Umubatiza yaje ni nako Eliyaje arimo ateguriza kuza k'umwami aje afite umwuka n'imbaraga bya Eliya kandi aje nko mu kuvuka kwa Yesu mu kiraro hahandi Betelehemu nuko rero none se ni gute azavuka azavukira mu bwami bw'Imana uhavukiye
abyarwa n'amazi n'umwuka. Ariko ntago ibyo byo tuza kubivugaho cyane kugira ngo tudahishura iby'ubwo bwirwa ikimenyetso cya karindwi. Ariko mwitegereze uburyo nyuma yo kuvukira i Betelehemu y'Yudaya yaratotejwe kuva akiri n'umwana mutoya. Nyuma yaho bamujyanye mu Misiri, nuko avuye mu Misiri arahamagarwa nka kwa kundi marayika yabivuze ko azamujyana mu gihugu cya Israeli, kubera yuko abahigaga umwana bari bamaze gupfa. Nyuma yaho arakura, arerwa, akora umwuga w'ubwubatsi. Yari umwubatsi mubaje. Nuvuga ngo Yozefu mu yandi magambo n'umuryango we bari bafite umwuga mwiza. Umwuga mwiza w'ubwubatsi cyangwa se ubwubatsi cyangwa se ububaji. Byari umwuga wa rusange. Nuvuga ngo bubakaga inzu n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Rero Imana iryo banga ryose irarihisha, rikagaragara mu buryo bw'ubuzima busanzwe. Akora umwuga w'ubwubatsi, umubaji, imyaka myinshi kandi yayimaze arimo akora muri uwo mwuga muri atoriye. Ariko yari afite n'indi mirimo ye irebana n'iyobokamana. Rero igihe we yari afite imyaka 12, iteka ryose uko umwaka watambukaga, ariko cyane mu myaka 12 yigishaga abigisha bakomeye ba Israeli. Igihe yahuraga nabo, kuko babanje kumubura baje kumusanga, bamusanga mu rusengero. Kristo azi itorero rye. None se bazamusanga he? Mu itorero rye. Kubera ko mu mirimo ya se niho bimukwiriye kuba ari. Muri iyo mirimo ni muri gahunda y'Imana, ariho ariyo mirimo agomba gusohoza. Uko ni ugukora mu murimo w'umwami, ariyo mirimo y'umwami. Rero igihe nikigera cyo kugira ngo hasozwe ubukozi bw'imyaka 3 n'igice, ubwo nibwo azabatizwa nk'umusigwa usizwe umwuka wera kugira ngo asoze ubukozi bw'imyaka 3 n'igice. Hariho isezerano rikomeye ryahawe itorero, ndetse rihabwa n'ishyanga ry'Abaheburayo, ndetse hariho n'ibitabo by'Abayahudi bivuga yuko Mesiya ntago azaba Mesiya kuzageza igihe azasigirwa kuba Mesiya, kandi nawe akazaba ari umuntu usanzwe. Kabone nawe ntazamenya ko ari Mesiya, ntibizamenywa ko ari Mesiya kugeza igihe azasigirwa kuba Mesiya, kandi akazaba arimo atangaza amahoro adashira. Ntago tuza gusobanura cyane, kubera yuko nabo bagaragaza ko Eliya azaza, kandi akazaba arimo abwiriza, arimo amenyekanisha, atangaza amahoro atazashira. Nuko rero hari ikintu gikomeye cyane kirimo cyegereza Abayahudi, ndetse kirimo cyegereza n'itorero ry'umwami Yesu Kristo, kubera yuko abo bombi bategereje umuntu umwe, ndetse mbere yuko haza umunsi ukomeye uteye ubwoba w'Uwiteka, mbere yuko haza akaga gakomeye, mbere yuko haza iyo myaka 3 n'igice, isezerano niri ni Malaki 4:5-6: dore nzaboherereza umuhanuzi Eliya mbere yuko haza umunsi uteye ubwoba ukomeye w'Uwiteka. Uwo ni uzahindura imitima y'ababyeyi ayisubize ku y'abana, ahindure n'imitima y'abana ayisubize ku y'ababyeyi, kugira ngo ntazaza nkarimbuza iyi si umuvumo. Mbere y'ibihano hari n'umugabane, ariko ntago nari nawe ubabwiye, hari umugabane yanditse de memoria, ndumva nari nawe ubabwiye nkuvuga gusa nawe usoma. Avuga yuko ibyanditswe bigira ubusobanuro bwikubye kabiri cyangwa se burenze. N'ahantu hamwe yabyanditse ngo uyu munsi wa none ibyanditswe birasohoye. Ku rupapuro rwa 8 niho yabyanditse. El
we yarahagaze aho aravuga ati uyu munsi wa none bibyanditswe bisohoreye imbere yanyu ndetse ni ibintu bisesuye nta gushidikanya abo bantu babisobanukiwe nabi kubera iki kuko bafashe ubusobanuro bw'ubutambyi bundi runaka amateka iteka ryose yisubiramo kandi buri cyanditswe cyose kigira ubusobanuro bwikubye burenze inshuro imwe no guhishurirwa kwabyo kwikubye significado y revelación múltiple. Bugira ubusobanuro butandukanye ndetse no guhishurirwa gutandukanye ku rugero Bibiliya iravuga ngo mu misiri niho nahamagaye umuhungu wanjye aho aganisha kuri Yesu ariko mushakashatse murebe muri Bibiliya muzabona ko byaganishaga no kuri Yakobo muri cya cyanditswe kimwe murumva Yesu yari umuhungu we mukuru na Yakobo byukuri nawe yari umwana we yahamagaye mu Misiri na teolojiya bose n'abaganisha kuri icyo cyanditswe babivuga nicyo cyanditswe yavugagaho nuko rero aho turabona ubusobanuro bubiri hakoreshwa mu guhamagara guhamagarwa kwa Yakobo hakanakoreshwa mu guhamagarwa kwa Yesu arandika ngo Yakobo na Yesu arandika Mose bahamagarwa hagati mu banyamahanga nako bimeze none kuki hari urusaku rwinshi abantu ntibashake gutahura ukuri kw'Imana nuko hariho ubusobanuro bwinshi bw'ijambo ry'Imana byatanzwe n'abantu nta mana ishaka yuko abantu basobanura ijambo ryayo niyo ubwayo isobanura ijambo ryayo Imana yaravuze ngo mbere y'igitangira umucyo n'ubeho umucyo baho ibyo ntibishaka ubisobanura nta busobanuro bikenewe aravuga ati umwana azasama inda uko niko byabaye ibyo ntibishaka ubisobanura ubusobanuro bw'ijambo buturuka ku Mana ubusobanuro bw'ijambo buturuka ku Mana mu gihe yo irisohoje ni ukuvuga ngo akabigaragaza arandika ngo akabisohoza agahamya ko ariko bimeze ubwo ababihinduye bizima ugusobanura kwe nuko hashitse ugusohorwa kw'iryo jambo ubwo nibwo busobanuro bw'Imana twebwe rero twishira mu bintu tukavangamo agatekerezo ka muntu ibyo byaba ibintu bikabitaki ku murongo neza uko ariko byahoze buri gihe akomeje aha avuga ku rupapuro Dice antes del juicio mbere y'ibihano bikomeye Elias aba ari ku isi mu bukozi bwe bwa gatanu mbere azaba ari hagati mu itorero hagati mu bari by'ukamana rya Gikristo ariko gusa ni intore zonyine zizamutahura zizamumenya hanyuma azaba ari hagati mu Bayuda nabo bazamumenya igihe nyacyo nikigera igihe nikigera cyo kugaragazwa mu muzuro kwiyerekwa ry'ihema n'ibintu byose bizaba birimo biba muri uko gusozwa kw'ihema mu iyerekwa ryayo aho azaba yamaze gusigirwa ubwo bukozi kandi azakora umwuka w'Imana mu muzuro uzakora ubwo bukozi bagahiri agomba kugira umubiri w'umuntu agomba kuba ari umuntu muzima uriho ubukozi nibwo buzaba burimo bukora ibyo bitangaza n'ibimenyetso bikomeye icyo ikimenyetso cya gatandatu kiri cyo ku Bayuda n'impanda ya karindwi ni ikimenyetso cya karindwi ku itorero niko Rev. Branham yavuze mu butumwa yise umunsi mukuru w'impanda nyinshi mu gitabo cy'imirongo ijana na makumyabiri n'umunani makumyabiri n'icyenda ijana na mirongo itatu ijana na mirongo ine n'icyenda ijana na mirongo itatu na gatandatu hamwe twasomye ijana na mirongo itatu n'umunani ndetse n'ijana na mirongo ine na rimwe ndetse n'ijana na mirongo ine na gatandatu naho iyo mirongo yose ni byiza kuba tuyifite tukayisomera mu rugo icyo ni mu bitabo by'imirongo yakusanyirijwe hamwe nuko rero ibyo byose bizaba bihurije hamwe bihuje neza mu gusohora ko gukura kwa gatatu ibyo mu muzuro bizabera mu ihema rinini cyane ariko ikiza
hazakorera ubwo bukozi mu kumba gato ariko kubera koko rero dufite ibikoresho ama instrument ibiza birimo biba no kuvuga ngo atari imbere mu kumba ariko hanze bizagaragarira kuri za televiziyo na za satellite amatorero yose amatsinda yose yabizera bo muri sekuru iki cyacu ndetse n'amadini yose ndetse n'abanyapolitike bose ndetse n'abantu bo mu bihugu byose mwibuke ko gura kwa gatatu nuko umugeni nuko mwari umupfapfa ndetse nuko abandi bazarimbuka no ku 1942 nabo Iyo niyo mpamvu avuga ngo igice kinini aricyo kizaba ari kibitangaza mu rwego rw'isi yose cyangwa mu bihugu byose bizaba ari munsi y'ubukozi bwa Mose na Eliya ibyo bijyanye neza n'ibyashyizwe 11 aho niho avuga Kumurongo 12:08 136 mu gitabo cy'Iminwa yaravuze ati umugeni imbere yuko Yesu aza mbega azagira imbaraga zose z'umwuka wera barimo babaza muri data buranamu imbaraga z'umwuka wera zo gukora ibitangaza kuzura n'abapfuye n'ibindi nk'ibyo byose nk'imvura y'itumba cyangwa se imvura y'itumba ni ku 144 y'abayuda mbese abakozi b'Imana bose bazagira izo mbaraga cyangwa se bazategereje kuza kwe aho harimo ibibazo byinshi birimo aravuga ati noneho imvura y'itumba 144 y'abayuda oya ibyo ni mu gihe cya Mose na Eliya aho ni mu ibitangaza bizaba bya bintu bakomeje gushaka abanyamadini ba Pentecote batashaka ibitangaza ibyo bizaba munsi ya Mose na Eliya gusa dutegereze ukuza k'umwami tegereza gusa amatabaza yanyu batunganyije yose yuzuye amavuta neza neza mujye musenga buri saha atari buri munsi buri saha gusa mwitegure mube abagwa neza muryamira amajanja ibitangaza hamwe na Mose na Eliya Musibuke arandika ngo iyerekwa ry'ihema n'ibitangaza iyo niyo mpamvu avuga ngo umwanya munini ku rupapuro rwa karindwi munsi umwanya munini w'ibitangaza bibe mu bihugu byose mu isi yose ni munsi y'ubukozi bwa Mose Mose na Eliya ibyo bihwanye neza n'ibyashyizwe 11 kuko aho igitabo gihesha uburenganzira bwa byose bazaba bafite igitabo gihesha uburenganzira bwa byose nituza bufite ibyashyizwe 11 imyera ibiri Mose na Eliya bo bazaba barimo bakora cyangwa se umwuka wera azaba arimo akora ubwo bukozi afite kera igitabo gihesha uburenganzira mu kuboko kwe kibumbutse Kristo agifata mu kuboko kwe akakibumbura akakizana mu kuboko kwe akagisingiriza umugabo umwe ari ugifata mu kuboko kwe ariko akakirya icyo gihe kera azaba afite igitabo gihesha uburenganzira imbere muri we mu mwuzuro nuko rero azaba ari Kristo urimuvugira muri we biciye muri uwo mu yandi magambo rero buzaba ari ubukozi bwa Kristo burimo bukorwa n'umwuka wera mu gusohozwa kw'iyerekwa ry'ihema kandi kuzaba ari ukugaragazwa kw'imbaraga z'Imana zidafite imbibi twese turizeye ko iryo hema rizagaragara ahantu runaka kandi nk'uko umuntu wese yifuriza ibyiza mu gihugu cye mu bantu be nanjye mpuje namwe mwe abari aha murifuza ko iri hema ryagaragara he hema rinini cyane twese turifuza ko byabaha Puerto Rico njye nanjye rero mpuje namwe nuzuye ubumwe namwe kandi iri jambo ryahindutse kuri ni ukuri dore ngiri Puerto Rico ngiri hema aha mu banya Puerto Rico ubu turi munsi yaryo turi hejuru iri jambo ryamaze kuba ukuri kandi icya Imana ikaba ifite abantu ikaba ifite icyo gikoresho cyo izakoresheje ibyo azakigira yego azakigira by'ukuri
agomba kugira icyo gikoresho kandi agomba kuba gifite cyamaze gukura yamaze gukura kubwo ubukozi kandi aho azaba amaze kugira n'ubumenyi buhagije bw'ibyo bintu byose hari umugabane ahangaha yavuze mu butumwa izamurwa nimwitegereze nimwumve ah icyo avuga uburyo k'Imana izabya ibikoresho byayo kera ibi bifite byagenwe kera mbere ibigenerwa ibyo Imana izasohoreza muri buri gihe ni kuri paragraph 26 ku rupapuro igitabo cyitwa izamura mwibuke noneho El mensaje nos ha sido prometido. Ubutumwa twarabusezeranijwe. Uhishura ubwiru bwose bwa tan revueltos y mezclados por ubwiru bwose bagiye bavangavanga abanyamadini abigisha mu myaka yose. Hagomba umuhanuzi neza neza uvuye ku Mana. Nicyo yasezeranije kuzakora. Yibuke. Nindi jambo ry'Imana rizaho ku bahanuzi. Tabwe ku banyateolojia ahubwo ku bahanuzi. Bo ni bi jambo ry'Imana rigaragariramo ku bitekerezo by'bo ntabwo bavuga ibyabo bo bavuga gusa icyo Imana yahishuye arandika ngo ijambo rituruka mu muhanuzi noneho rero cyagihe umuhanuzi Balamu yarimo agurisha umurage w'umuhanuzi agurisha ni gute umuntu yavuga ikindi kintu atari cy'Imana yamushize mu kanwa umuhanuzi nta kindi yavuga ngiretse gusa cy'Imana yamushize mu kanwa uko ariko umuntu aba yaravutse rero kuko yavuze ngo nta ushobora guhumura amaso nubwo atashobora yaravuze ati nta wazamura nta wabuka ukuboko tawabo kuguru twiye gusa turi mukungu mu bisekuru byose mu gihe cya Yesaya cya Yeremiya n'abandi n'abandi igihe amatsinda ya madini yari yaravangavanze ibintu Imana buri gihe yoherezaga umuhanuzi akamuturutse ahantu hatagaragara akagaragara by'ukuri ntabwo anabarizwa no mu idini habe na rimwe ryabo akazana ubutumwa bwe hanyuma Imana ikamuhamagara yari umuntu ukomeye w'Imana by'ukuri arandika ngo Imana yohereza umuhanuzi mu gihe abanyamadini bavangavanze byose yari umuntu ukomeye w'Imana by'ukuri uburyo umuntu yamenya umwe muri abo bagabo Imana yaravuze ngo umuntu niyigira umunyamwuka cyangwa umuhanuzi Abakorinto wa mbere ati umuhanuzi akavuga afite hariho abahanuzi bagira impano mu rusengero ariko umuhanuzi wabigenewe akabitoranyirizwa mbere mu gihe kije murumva namwe iyo haje ubuhanuzi abahanuzi babiri cyangwa batatu bene data bagomba kwicara hamwe bagatekereza icyo kintu bakaremenya niba rukuri cyangwa niba atarukuri mbere y'uko ubwo buhanuzi babushira mu rusengero ariko nta muhanuzi nta muntu umucira ubanza n'umwe kuko umuhanuzi we aba ari ijambo neza neza ry'Imana we aba ari we jambo muri icyo gihe cyabugenewe Imana imwigaragarizamo arandika ngo nta muntu n'umwe ucira urubanza umuhanuzi ashushanya ibuye risoza ashiraho n'ibihe by'itorero akomeje avuga ati atariko by'ukuri ntabwo azabwira abantu n'abakozi b'Imana abandi ibyo we azi kuri ubwo bukozi kugira ngo hatabaho hagati mu bantu be neza hagati muri bo hataboneka abantu bigana kuko we azabakunda bose rero azabifuriza bose ibyiza kandi icyiza kuri bose ni uku gukurura kwa gatatu icyamba kugasohorera muri rihema rinini bw'akarepa ryabonywe zera ku uyu munsi tuvuze mu buryo busesuye cyane ububwira ubukomeye cyane bwo Imana yagiye iduhishurira mu izi nyigisho zose zamaze guhanurwa ko zizaba zirimo zigaragariza mu ihema rinini rya Karepa Katedrali ariko mbega ukunda Imana ibikora mu buryo buciye bugufi cyane byose uko ni ko Imana isohoza
ugukomera kwayo mu buryo buciye bugufi